Un enfant de la rue peut être défini comme une fille ou un garçon qui, sans avoir atteint l'âge adulte, n'est plus sous la surveillance d'un adulte et qui, pour certaines raisons, a fait de la rue son habitat principal. Le problème des enfants de la rue est un problème croissant dans le monde entier. Selon l'UNICEF, il y a environ 100 millions d'enfants de rue dans le monde. De nombreux problèmes peuvent contraindre les enfants à la rue, la plupart d'entre eux étant liés à leur famille ou à la communauté, tels que la pauvreté, les sévices, la torture, l'abandon, les viols ou l'orphelinat. Le gouvernement rwandais est préoccupé par les enfants de la rue. En tant qu'un pays dont le principal potentiel est la population, le Rwanda a mis en place des politiques, stratégies, cadres institutionnels pertinents et favorables afin de trouver des solutions appropriées telles que l'adoption de lois relatives aux droits et à la protection de l'enfant contre la violence et instituant le Rwanda National Rehabilitation Service. Des initiatives caritatives privées ont également vu les jours pour s'attaquer à ces problèmes, dont CECIDAR. Centre CECIDAR yahoze yitwa Fidesco Rwanda, ikaba ari urugo rushinzwe kwakira abana dukura mu muhanda tukabazana kugira ngo dushobore kubafasha guhinduka mu mitekerereze, tukabasubiza mu miryango, kwiga bakarangiza bagashobora kuzibeshaho ubuzima busanzwe. Umwana n'inshingano ya buri wese agahabwa agaciro kongerera ubwenge n'ubumenyi ni ngombwa ku mwana wese kumutoza kuba intwari iyi ntwarane itwari y'Afrika ifumba y'amahoro nibwo Afurika zarabagirana mu migabane yose y'isi. Uburyo dukora rero twebwe mu kugorora abana, akenshi tubona ko ibibazo abana bafite tuganiriye nabo usanga cyaravuye mu muryango. Mama yakundaga kurwana na papa, noneho mukuru wacu arigendera kubera bakundaga kurwana. Noneho mama atangira kuvuga ngo namwe nimushake muzagende nkuko mukuru wanyu yagiye. Hira mu rugo ati nimunsubize mu ishuri, barambwira uti ubu ngubu rwose urabona nta bushobozi dufite, wowe waryikuyemo bishaka. Ubuzima bwo mu muhanda ni bubi cyane, kuko urabanza ukagenda bakabanza bakakunywesha ku biyobyabwenge, nawe ukumva iyo ukigerayo ari bwo bwa mbere ntabwo babiguha ngo ubyange, bahita bakwirukana rwose. Ikibazo gihambaye ni uko hari igihe inzara ikwica, ukagenda ukabona hano igipangu kirafunguye, ukavuga iti buriya hariya ntabahari, ukagenda bagusangamo bakakuvuna umugongo. Nagendaga ngatoragura ibintu byo muri puberi nkabirya mu nda hakandya. Ningeye naje mu muhanda mpura n'abandi bana, icyo gihe nari mfite baga barayintwara n'imyenda byose, nsigarana imyenda nari nambaye. Icyo gihe ntabwo nari mbizi, nari nzi guhiga inyanya gusa na mandarine. Mu muhanda amazemo imyaka 3, ibibi birimo ni byinshi cyane. Harimo gufatwa ku ngufu, gukubitwa, kurwara indwara ukarwara nka za sida na mburugu n'izindi zitandukanye, kwiyahuza ibiyobyabwenge, kutavuga rumwe na bagenzi bawe muhora mushwana, kurara ingange, kutagira aho uba, kutoga, kutishimisha bikwiriye, ni bibi biba mu muhanda. Muri rusange rero iyo umwana ageze hano
akenshi umwana yaba yarabaye igihe kinini ku muhanda, yarataye indangagaciro z'umuntu, harimo kongera kumugarura kuba umuntu. Icyo ni kimwe no kubana n'abandi. Benshi baba barwaye cyangwa afite ibiheri ku mubiri bitandukanye, habaho kumugorora cyangwa se kumusubiza ubuzima ubungubu tuvuga bwo kwa muganga, kumuvura ikeneye kuvurwa, yego n'ibindi. Hanyuma hakabaho no kumufasha ku buryo bw'imitekerereze n'imyumvire cyangwa n'amarangamutima. Baba ari abana bahuye n'ibibazo byinshi, ihohoterwa haba mu rugo iwabo cyangwa no ku muhanda aho bari, naho habaho navuga urwo rugendo rwo gufasha umwana gukira nk'ibikomere aba yarahuye nabyo ku mutima, bimugiraho ingaruka ndetse mu mibanire n'abandi, no ku buzima bwe ubwe no kwitera icyizere. Naho rero turahakora kugira ngo umwana noneho yongere yumve ko yigarurira icyizere, yumve ko ari umwana muzima, yumve ko hari abamwitayeho kandi hari icyo ashobora kwigezaho. Tubinyuza rero mu bintu bitandukanye, hari ibiganiro, tubakorera ibiganiro byinshi bibigisha ku bintu bitandukanye, uburenganzira bw'umwana, inshingano z'umwana, gukunda igihugu, kwirinda indwara, isuku, n'ibiganiro noneho bireba by'umwihariko ibibazo umwana afite ku giti cye. Hanyuma tunabagorora mu buryo bw'umwana mu rugo, bakora imirimo yo mu rugo isanzwe. Hano dufite amatungo bayitaho, bakora isuku mu rugo rwabo, barafasha mu gikoni cyangwa bakanateka, cyane abakobwa bo baritekera, ariko abahungu bo barafasha guhata ibirayi, gukata imboga n'ibindi byose umwana mu rugo akora. Bamenya no kwitaho nabo ubwabo, isuku barimesera, barikarabya, kereka abatoya cyane nyine bakenera ko umurezi baba hafi akabafasha, ariko bakora nk'abana bo mu rugo. Kandi tubabwira ko iyo abana baje hano tubabwira ko bari mu rugo, tukorera kumva ari mu kigo agomba kugenda amategeko runaka, ariko ko ari mu rugo agomba gukora nk'ibyo mu rugo umwana akora mu rugo, noneho no kubana n'abandi nk'abavandimwe be. Kuko usanga akenshi baragiye bagira utubazo mu miryango, ariko kumwumvisha ko bari kumwe n'abana bagenzi be, n'abana bari mu rugo, kubana nabo, gukundana, kwiga kubabarirana, kutihanira, kubona biba kenshi wagira icyo amukora agahita amukubita, kutihanira, kumenya kuvuga ikibazo cye, muri make ni ukongera kumugarura akaba umwana mu rugo. Hano twakira abakobwa n'abahungu bari hagati y'imyaka 7 na 15. Abakobwa ni gahunda nshyashya itaramara igihe kinini cyane. Navuga rero ko ku bahungu ubona umwihariko wabo, abahungu n'abanyembaraga, abashaka gukora ibintu by'imbaraga, ariko bakaba n'abantu gufasha byoroha. Umuhungu iyo yamaze kumva ari ahantu atekanye, akaba yariye agakina, ubona bo kubagorora birihuta cyane. Ku bakobwa rero ho ubona bikenera kwigengesera, baba barabayeho ibintu byinshi ku muhanda, rero bisaba kwigengesera. Nuko kwigengesera rero harimo n'ikintu cyo gushaka ahantu habo hiherereye. Niyo mpamvu inzu babamo tushyiramo inzu imeze nk'iyo mu rugo, kurusha uko abahungu bo birarira muri dorotwari nta kintu bibabwiye. Hani, bite ma? Navuga rero ko guhera muri uyu mwaka twashyizeho umwihariko wo kwita ku muryango, kureba umwana uri ku muhanda, ariko tukanareba aho umwana aturuka. Ese kuki umwana yagiye ku muhanda? Kuko n'ubundi utagize ikintu ukora hahandi mu muryango umwana yavuye ukamusubizayo, nta musaruro ufatika bitanga. Tugira muri gahunda yacu twese dushyiramo ikindi cyiciro noneho cyo kwita ku muryango. Ababyeyi baraza hano bagahugurwa, hanyuma hakabaho n'igice cyo kubakurikirana. Ikiganiro cya mbere kiba kinakomeye cyane ni ukwibutsa umubyeyi inshingano ze no kumwereka ko yaziteshutseho. Abenshi baza bakubwira bati umwana yarananiye ntacyo ntakoze, kumva umwana niwe ubaye ikibazo. Noneho kumwibutsa inshingano z'umubyeyi no kumwereka aho ashobora kuba yarateshutse, ari ikiganiro kibakangura cyane, akavuga ati burya umwana wanjye hari ikintu agomba kumukorera. Hanyuma ikiganiro cya kabiri, kuko dusanga ababyeyi nabo hari igihe bafite ihungabana ryabo cyangwa ibindi bibazo ubona nawe bituma atabasha kwita ku bana neza, habaho ikiganiro kijyanye no gukira ibikomere nawe.
ko bigaragara ko hari igihe umubyeyi yitwara gutya atabasha kuzuza inshingano ze, ariko kubera ko nawe afite ibintu yahuye nabyo byamuhungabanyije, byamwatse ubwo bushobozi bwo kuba umubyeyi nyine uhamye. Nacyo ni ikiganiro gikomeye cyane kuri bo, bituma bongera kwibona akavuga ati burya narahungabanye, burya mfite ikibazo, burya imibereho yanjye nuko irimo kugira ingaruka ku bana. Hari nk'umubyeyi usanga umwana akavuga ati mama arankubita biteye ubwoba, aho ugasanga umubyeyi nawe afite ihungabana rye n'uwo mujinya yibitsemo n'ibibazo yahuye nabyo, ugasanga byose rero abishyira ku mwana. Ni ukuvuga ngo ikiganiro navuga gisoza kigaruka ku burere bw'abana, ko umubyeyi akwiye gufata umwana, ko umubyeyi akwiye kuganira n'umwana, ndetse n'uburyo yagenda byitwaramo bitewe n'ikigero umwana ariho, kuko arera umwana w'imyaka 2 siko arera wa 13 14. Hanyuma tukanaganira ariko noneho no ku buryo bwo kwibakamo icyizere ubwabo, kwibakamo indoto nabo ubwabo, hanyuma no kubakira ubushobozi. Aha tuvuga cyane ku bushobozi bujyanye no gukora. Maze gufata amahugurwa nigwa uko barera umwana, uko bamufata mu rugo se, bambwira yuko umwana uri mu muhanda aba afite ihubangana ryinshi. Mu by'ukuri narabikurikije, ndagenda wamufata uko banyigishije n'inyigisho bampaye. Ubu Tuyizere Olivier ni umwana mwiza, niwe usigaye unkorera akazi mu rugo, nkamubwira nukora iki. Tuvuye aho Senzidare batwigisha ukuntu tujya mu matsinda, batuguriza amafaranga turakora. Ubu ngubu turakora tukizigama, tukagira nayo twishyura. Kugura mituweli byari byarananiye kuko nabaraga amafaranga nkabona ni menshi, kandi narangiza nkabona gutangira umwana umwe nkabona bitankundira. Umwana kuva mu muto kumugeza ku mukuru afite mituweli. Itsinda kugira ngo turireme byatangiye kubera Senzidare yakuye abana bacu mu muhanda. Bigeze igihe abana barabaduha turabacyura, tubacyuye natwe baduha amahugurwa yacu ko turi ababyeyi. Iyo dutangiye itsinda nicyo kintu cya mbere twigaho, tureba hagati y'umwana n'umubyeyi ese babanye bate. Umwana amabwiriza yakuye ku kigo barayubahiriza, ese umubyeyi we inyigisho yahawe nawe azigira inshingano akazubahiriza. Ubwo byarangira tukareba itsinda umuntu agatanga ubwizigame wenda bwa 500, guhera aho ngaho ufunguza agatabo ka konti, tuza kugera aho abaterankunga badutera inkunga, baduha amafaranga turakora. Hanyuma rero si ibyo ngibyo, nuko kuganira n'ababyeyi n'abana, hari famiye usanga zikeneye ubundi bufasha burenzeho. Aha navuga nk'abatagira aho baba, hari nk'ababyeyi twagiye twubakira amazu kubera ko twabonaga koko ikibazo kimwe gikomeye kiri no mu bituma ngira ngo abana bazerera ari benshi. Hari n'ababyeyi kutagira aho baba hafatika. Nagiye Nyamigomora n'akabobo karambaza ati ese ugiye he? Ngiye Nyamirambo, injira tugende. Tugeze imbere gato kankubita ivide ngaro zirindi. Mu buzima ngira ngo n'uwagira se ashobora kumuha ubutaka ariko ntago yamwubakira. Biranshimisha, byaranandenze ariko nta nubwo ari no kunshimisha gusa, kuko iyi saha ndajya nkaryama ntawe mpagaze hejuru ngo nsohore, wumvira mu nzu ukwezi wabuze ayo wishyura, ntawe umbwira ngo inzu abana bawe bayiharatuye. Nta kibazo ngifite, isaha n'isaha ngo mbasha gukora mvuga ngo ibyo nkorera nibyo mbasha kugaburira abana, ntago ndi kubazwa naho kurara. Noneho niyo nabuze aho mpahira nteme igitoki nkarara ndiye. Nk'abo tunyara tubona ko bakeneye gufashwa, tukorana n'inzego z'ubuyobozi, tukaba twafatanya kumubonera icumbi. Muri uyu mwaka tuvugana tumaze kubakira nibura imiryango 10. Sesidari iyo ifite abana, niba abana nyine baba bagiye batoragura hirya no hino, ariko bashakisha aho umwana avuka, bakabavugana n'ubuyobozi, noneho tukabageza no ku mudugudu ku buryo tubageza no mu rugo dukoranye. Ariko Sesidari yaragikemuye, yamushakiye ikibanza imwubakira inzu. Ubuyobozi nabwo butanga ibiti byo gusakara, ibikoni. Ubu ni umuntu ufite inzu imeze neza, ifite ubwiherero dusabwa ubu ngubu,
busakaye bukinze, akaba afite n'igikoni, kurarana n'amatungo ntibirimo. Ubu ni ukuvuga ngo uwo muryango n'abana, uwo mudamu n'abana, ibintu bimeze neza kuko ubona ko bakemuye ikibazo cyateraga uwo mwana kujya mu muhanda. Intambwe navuga ya 7 noneho niyo gusubiza abana mu muryango. Uko ababyeyi bagenda baza hano ni ibiganiro bakora rimwe mu cyumweru, bangu n'ukwezi kose banasura abana babo. Aba bantu biteho batatoroka kandi ubanze ubahe imyenda bambare neza, ejo bundi nzajya kubashakira ababyeyi babo. Bagira umwanya wo kuganira rero iyo baje, bakaganira ku bibazo byabaye mu rugo, bakaganira ku nyigisho bahabwa, babiganiraho cyane. Noneho iyo tumaze kubona impande zombi, ari umubyeyi ari umwana, bageze ku rugero umwana yasubira mu rugo, no habaho gusubiza umwana mu muryango. Iyo umwana asubiye mu muryango rero tumuha ibikoresho by'ishuri byose. Hanyuma umubyeyi niwe ufata inshingano zo kuvuga ngo azajye kumushakira ishuri, ko tubabwira ko uyu mwana avuye hano agomba gusubira mu ishuri. Abana barigishijwe akamaro k'ishuri, barantiyabwiwe ko tuzabafasha kwiga, dufasha abana kwiga kugera barangije segonderi nibura cyangwa imyuga, tudashobora kujya segonderi. Umwana yaragenda bizi. Noneho ababyeyi rero iyo bamucyuye umwana bajya kumushakira ishuri. Ukuntu meze neza uko njya gusubira mu muryango nkiga, nzitwara neza, nemere kuba mu bibazo bihari. Nuko nzajya numvira ibyo bambwira n'ibyo banditse ku kibaho nkabireba neza. Mu mutima wanjye rwose nta kibazo mfite, ahubwo Imana izabaha umugisha kuko rwose mutwigishiriza abana, n'uwo najyanye nta kibazo afite rwose pe, Imana izabaha umugisha n'undi utagabanyije. Imiterere yabo yarahindutse, ubwo ni ukuvuga ko muri njyewe mu mutima wanjye nkeye bishimishije cyane. Bakajya ku ishuri bakavugana n'ubuyobozi bw'ishuri, bagabaha ibyangombwa bikenewe, bakabaha icyemezo cyo bakunda kwita ababyeyi, kibikenewe bakabizana, noneho twebwe tukishyura ku ishuri. Navuga ko ishuri nayo ni inzira idufasha gukurikirana abana, kuko iyo abana bazana ababyeyi buri gihembwe tumenya ko umwana ari mu ishuri nyine kandi ko ari no mu rugo. Hanyuma umwana iyo atashye rero tubabwira ko nubwo atashye aramutse agize ikibazo gikomeye mu muryango yumva kimurenze, aho gusubira ku muhanda abwira ubuyobozi bumuri hafi, aho yashaka ibisubizo mu baturanyi, ariko natwe akaza kutubwira iyo bikomeye. Nitwa Ndahiro Emmanuel, nkaba ndi umwe mu barerewe muri CESDAR. Uyu ni umuryango wanjye, nkaba ndi umwarimu. Amasonga ni abantu barerewe muri CESDAR, bahabwa indangagaciro, ubu bagakura bagasohoka hanze. Ubu abenshi ni abagabo barubatse, abandi bari mu mirimo itandukanye barimo bakorera igihugu. Urabizi uburere buruta ubuvuke, uvuga ngo indangagaciro zo kuba umuntu niho nzikesha, kuko ni ukuri byasaga nk'aho byivanze, ariko gahoro gahoro twagiye bagerageza kongera gusa nk'aho baduha iyindi shusho y'ubuzima, natwe tubona tubyiyumvamo. Muri makeya rero navuga ngo baduhaye indangagaciro zageze n'aho zitugeza aho turi ubu. Aujourd'hui est un grand jour au CESDAR. Une fois l'année, il invite tous les acteurs concernés à un événement festif qui célèbre ses réalisations.
Les festivités reflètent une ambiance perpétuelle dans cette institution qui se considère comme un grand foyer. Mais avant tout, une petite visite s'impose. La grande famille de Cécidar s'est rassemblée aujourd'hui. Des enfants réhabilités, maintenant grandis, les enfants en réhabilitation et leurs familles, les groupes de parents regroupés en coopératives commerciales, les autorités responsables des National Rehabilitation Centers, les autorités locales qui collaborent avec le Cécidar pour insérer les enfants dans leur famille, et enfin les hôtes heureux qui composent l'équipe de Cécidar. En cette journée spéciale, dans le cadre des célébrations, différentes activités ont été planifiées pour montrer l'impact de Cécidar dans le renforcement de la famille. Parmi lesquelles, le remerciement des familles dont les enfants ont été réhabilités et réintégrés à l'école, les agréments avec les familles dont les maisons ont été construites, la fourniture d'outils professionnels aux diplômés dont les frais de scolarité ont été payés après leur réinsertion, les encouragements des écoliers aux meilleurs résultats académiques et ainsi de suite. Aujourd'hui, certains enfants retournent dans leur famille après un long séjour dans la rue et une longue période de réadaptation sous le toit de Cécidar. Cécidar valorise l'importance du partenariat pour éradiquer les enfants de la rue. C'est à cet égard que différentes autorités locales et partenaires ont été reconnus pour leur dévouement à cette cause. Les différents intervenants ont conclu l'événement en soulignant l'importance de l'éducation de l'enfant pour assurer un futur meilleur.